gukora imibonano mpuzabitsina ukarangiza ni byiza cyane, kuko ibyo byose twavuze haruguru, iyo minabi, ayo masitresi, kurwara umutwe, kurwara umugongo, kubabara mu kiziba cy'inda, nari nkibagiye ko ari ingenzi. Uzi ukuntu ubabara mu kiziba cy'inda? Ubabara mu kiziba cy'inda hamwe hahandi uzajya wumva ugenda ukababara, ukumva murababara. Uzanabicunge bishobora kuzanamo iyo umaze igihe kinini utarangiza, waruzi yuko bishobora no kukuzaniramo kuba warwara icyo tukunda kwita nk'amayinfeksiyo, kandi amayinfeksiyo tuzi ko akunda guturuka ku mwanda. Ndabaramukije nshuti bakunzi mudukurikiye, nize ko meze neza rero, natwe nk'uko mubibona turashima Imana muri rusange. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe rero ku kamaro ko gukora imibonano mpuzabitsina cyane hagati yaba ku mugore ndetse yaba no ku mugabo, kubera ko akenshi abantu tujya twibwira yuko nta kamaro, ariko nanone tukibaza niba nta kamaro kuki tubikora. Ngo burya ngo mwarimu ngo umwarimu ngo ari uko ngo kimukeneyeho ubumenyi, yamaze kumubonaho bwa bumenyi iyo umugeze iruhande ngo ngo bitesha mu gihe arimo kwigisha bamwubaga avuga ati uriya mwarimu w'iki. Ushatse kuvuga ngo niyo urangije avuga ati ariko ntuntu uragwaraga ni iki. Hari abantu benshi duhura usanga barangiza ukavuga ati subundi ubundi icyanijyaga ni igiki, subundi narwaraga ni iki, subundi kuki ibintu mbikoze. Uzinga watipe yo uriya ngiye baguze indaya iyo bagiye kwishyura ngo agahinda bafite. Baba bafite agahinda ubwo kandi tagiye batararangiza. Ibagambo hanisi n'isi yose. Akose nukubera iki, nukubera ikibi bintu bigenda kuriya. Biravuna cyane rero kugira ngo ubashe kubyiyumvishamo, ane mpamvu iyo musa ngaha tuvuze ngo gukora imibonano mpuzabitsina bifite akamaro cyangwa nta kamaro bifite. Ariko najya mubwiza ukuri ko akamaro ko karahari, ndetse na kenshi kubera ko iyo wakoze imibonano mpuzabitsina ukayikorana n'ukunda urishima, icyo ni icya mbere. Icya kabiri, kuriya kurangiza kwawe hari icyo byongera mu mubiri wawe, hari icyo bigufasha, hari wenda tuvuge udutsi tumwe na tumwe tuba tuzi kuzigenda tuzibuka, kubera ko akenshi iyo umaze kurangiza uzumve cyane nko ku bagabo, wenda reka tutange urugero rufatika ku bagabo, uzareba iyo urimo urarangiza mbese umeze nk'umuntu udahari, wumva nta cyagushobora, wumva mbese bidasanzwe. Ubwo rero bivuze ngo byanga byakunda hari ikintu uba wumva muri wowe gitandukanye n'uko wari umeze. Rero bishatse kuvuga ngo hari impinduka, hari icyo bigufasha mu buzima bwawe bwa buri munsi. Tugaruke ku bagore, wenda nawe tubavugeho kuko uyu munsi turuvuge ku kintu kimwe gusa. Ariko abagore nanone reka tubagaruke tubavuge ngo ese iyo arangije we ni iki bimufasha mu buzima bwiwe, cyane ko twabonye ko burya umugore utarangiza ko arangwa n'umushiha, umunaniro, umunabi, kurwara umugongo, umutwe udakira, n'izindi ndwara nyinshi, amastresi, kuvuga nabi, kumva ahora yigunze. Ibyo byose bigenda biza gake gake mu buzima bwawe, ntuzamenye impamvu ibitera, ariko kandi burya iyo mpamvu ihari kandi ari yo ngiyo yabiteye. Bishatse kuvuga ngo rero gukora imibonano mpuzabitsina ukarangiza ni byiza cyane, kuko ibyo byose twavuze haruguru, iyo minabi, ayo masitresi, kurwara umutwe, kurwara umugongo, kubabara mu kiziba cy'inda, nari nkibagiye ko ari ingenzi. Uzi ukuntu ubabara mu kiziba cy'inda? Ubabara mu kiziba cy'inda hamwe hahandi uzajya wumva ugenda ukababara, ukumva murababara. Uzanabicunge bishobora kuzanamo iyo umaze igihe kinini utarangiza, waruzi yuko bishobora no kukuzaniramo kuba warwara icyo tukunda kwita nk'amayinfeksiyo, kandi amayinfeksiyo tuzi ko akunda guturuka ku mwanda. Ariko kandi ushobora kwibaza ukavuga ati ese kubera iki amayinfeksiyo aturuka ku mwanda uwo munsi wa none, niba ntarangije kubera iki nshobora kurwara amayinfeksiyo? Bagore mudukurikiye, ngenda bikubwiza ukuri, uzabirebe hari igihe uzajya kunyara. Nujya kunyara unyare wumva urangije kunyara ariko wumva uri kubabara, si bijya bibabaho se mwa bagore? Hari akantu kari kukubabaza ukuntu keke pare umaze igihe utarongorwa n'umugabo ngo urangize. Hari igihe aba ari amayinfekisiyo asanzwe, ariko niba uzi ko umaze igihe utagira gute utarangiza, ujye umenya yuko ari amayinfekisiyo aba yazanywe no kutarangiza. Kandi rero ushobora kumbaza ati Brenda, kubera iki ko tuzi ko amayinfekisiyo aterwa n'umwanda, kubera iki kutarangiza bishobora kuba byatera amayinfekisiyo? Impamvu byatera amayinfekisiyo rero ndayibabwira ni uko
iyo utarangije nyine umwanda ntago busohotse bivuze ngo urangije urishima ariko kandi ari umwanda ubusohotse mu mubiri wawe turimo turabyumva kimwe urishima ukarangiza ariko kuri urangije hari ibyo nyine imana yageneye ko bigomba gusohoka babisohotse ni nk'umubiri utagira icyunzwe umubiri utagira icyunzwe burya ntago ubusaba kudasobanutse neza nago hari ibintu nyine babitagenze neza mu mubiri babitarimo neza kubera iki kubera yuko iyo ubiri icyunzwe tuvuge niba uzamuka agasozi ukabiri icyunzwe niba wenda ugira ute kubona byasohotse inyuma nuko hari ibintu biba birimo imbere biba biri kugenda byiga bisunika biba bintu byasunitse bigasohoka inyuma burya ari umwanda uri kugenda uva mu mubiri w'umuntu kandi rimwe na rimwe ubona ari nk'utuntu tw'utuzi ukanihanagura ariko burya ni umwanda uri gusohoka mu mubiri w'umuntu bivuze ngo rero no mu mibonano mpuzabitsina iyo urimo ukora imibonano mpuzabitsina babigusaba kugira ngo urangize iyo urangije hari imyanda ibiturutse muri ko kurangiza wowe ubuzi bumwe ngo urarangije undangije amasuhuru bishatse ngo urangije ibiki ariko za mbaraga wakoresheje bya byunzwe biba byagusuhutsemo ibiki byose biriya bintu babigusuhura imyanda mu nda imyanda mu mubiri bivuze ngo rero iyo utarangije iyo udakora imibonano mpuzabitsina ya myanda n'ubundi yigumiramo yamara kwigumiramo ugasanga ni hahana nyine hazazamo byawe ubwawe bwawe bwa infection nakubwiraga nyabuneka rero impamvu tujya dukunda kuzana video nk'izi nuko hari ibintu byinshi zishobora kwaza gufasha kumenya gusobanukirwa ndetse no kumenya uwo uriwe ubu none ahangaha uwo uriwe ntabwo uramumenya ushobora kubuza ngo ngewe ngo se ntabikora nkarangiza nabikora sindangize nta birenze ariko najya nkubwiza ukuri ko hari ibirenze kandi kuko binagaragara ko binarenze kubera ko iyo utarangije hari ibyo upfundikiye n'ubundi hari ibyo upfundikiye ndaguha urugero hari ukuntu wenda nk'abantu nagiye kuva mu cyaro ariko mu cyaro hangoreho mana abantu twese muri rusange duteka ibishyimbo ariko ibishyimbo iyo bimaze gushya ubiteka bipfundikiye sibyo iyo bimaze gushya urabiterura ukabitereka ari ku ruhande heza hafite isuku warangiza ukabipfundura kugira ngo uriya mwuka uzamukemo ushyushye kugira ngo bibashe guhora bitaza guhumura nabi ariko iyo biteretse hariya ugakomeza ukabipfundikira wa mwuka ushyushye ugumamo sibyo umwuka ushyushye ugumamo wamara kugumamo mu gitondo hose ra mu gitondo upfunduye wagira ngo ibishyimbo hari ikindi kintu cyapfa nk'imbeba yapfuye ikajyamo sibyo tutatangira guhumura nabi siko bimeze siko tunabizi twese muri rusange ni ukuvuga ngo ni uko cya kintu cyari gishyushye wagipfundikiriyemo n'umugore udakora imibonano mpuzabitsina ngo arangize cyangwa se ngo abyishimire hari ibyo abapfundikiyemo muri we bya bintu bapfundikiye muri we ni we bizaguteza ibibazo bigiye bitandukanye niyo mpamvu gukora imibonano mpuzabitsina mu gihe wayitangiye aba ari myiza niyo mpamvu hari igihe uzagera tuvuge nk'abantu bapfakara bakiri batoya hari igihe ujya kwa muganga ukivuza indwara naho bwaba utazi ukababwira ukuntu ubabara ukababwira ukuntu umeze ukababwire barangiza akakubwira ati rero izi ndwara zawe ntabwo twapfa kuzivura ati si ugira umugabo buriya uriya muganga ukubwira ngo ese ugira umugabo uriya muganga abakuzi we aba ameze nkanjye kuko abazi ubuzima bw'imyororokere hari ikintu uba uri kubura nyaboneka nuko ubona kwivuga arangiza akisekera abantu bakavuga ati burenda burenda ni ikiraya cyararangiye ariko najya nkubwiza ukuri hari ikintu uba uri kubura mu buzima bwawe kandi kiba gikenewe cy'ingenzi ni ukuvuga ngo rero gukora imibonano mpuzabitsina hari igihe akenshi abantu bavuga ngo ni ubusambanyi ngo sinzi ibiki ariko burya hari ibyo hari ibipfundikiye mu mubiri wawe ugira ngo upfundure bisohoke bijye hanze umubiri uruhuke utekereze neza wongere hari igihe umugabo aba yifitiye amasiteresi nkamubwira ko akora imibonano mpuzabitsina imibonano mpuzabitsina iyo ayikoze biramufasha cyane kuba yagira gute yaruhuka uzarebe iyo uyikoze uyikora wumva umubiri ushyushye warangiza ukagenda ukoga kuko ukamererwa neza wamara kumererwa neza ukumva yuko ukwiriye kuba wagira gute ukwiriye kuba wakumva umeze neza warya wanywa mbese nyine bya bibazo byose wumva ufite muri wowe ukumva byagize gute byagiye rero bivuze ngo imibonano mpuzabitsina
ntago Imana yayiremye kuko yabonaga ko tutayikeneye, twari tuyikeneye, twarayishakaga. Ari nayo mpamvu iyo utabikoze kandi ugeze igihe cyo kugira ngo bikore bikugiraho ingaruka nyinshi. Tuvuge nk'ubungubu nk'umugore ufite, reka tumwite umugore, tumwite umukobwa ariko da. Tuvuge nk'umukobwa ufite nk'imyaka nka 40, 35, gutya aho ngaho akaba akibivirije atari kuri umuntu n'ubuze bitsina. Wari uzi yuko iyo umukompaye, tuvuge wenda afite nk'imyaka 35, n'umukecuru wenda wisazinanyije n'umugabo wiwe ufite imyaka 60, ubakompanye bari kumwe, ukabakompaza nyine ushaka kugira ngo ubahuze, uzabicunge, uzasanga uwa 35 ameze nk'aho ari we wakabaye afite 60, uwa 60 ukabona ari hasi y'uwa 35. Rero ntabwo nzi wenda ikintu nshaka kuvuga niba muri kubasha kucyumva, ariko ni ikintu cyumvikana kandi gisobanutse. Bivuze ngo byanga byakunda, hari ikintu kidasanzwe ku muntu iyo bimeze gutyo, sibyo? Rero guys, reka mbabwire yuko buriya imibonano mpuzabitsina ntabwo Imana yayiremye kubera ko yari yibeshye. Hari impamvu yayiremye kandi hari impamvu ikwiriye kubaho. Naguhaye n'urugero ndakubwira ngo iyo ugiye kwa muganga akakubaza ngo urwaye iki, kwavuga indwara, kumva wabara n'ibiki, muganga agahita akubwira ati sugira umugabo. Ese utekereza yuko uwo muganga nawe aba ari indaya nka Brenda? Dore ko Brenda mwamucira agarutse kuba Brenda mwamucira. Ako bihora uziko nta n'umuntu ushobora kuvuga ati njyewe hari umuntu ushize agize kumbaza, narambaza ngo ariko Brenda mubwira ngo wamara igihe kirenze utabikoze, ntabwo uziko n'umwaka nawamara ntarabikora. Yaransetse. Tereka kiti ntabwo biba busubwe mbere yabikora. Navuga ati ngiye n'umwaka washira, urumva? Ariko akavuga ati tikarike ibyo ntabwo bibaho, sinzi ibiki najya mubwiza ukuri ngo ntabwo kuvuga ibingibi ariko kubikora. Icyo cyo bwose ujye ukimenya unacyumve. Imijyi n'ubundi n'ubusanzwe ni nk'uko na muganga aza kwa muganga akakuvura, kazi kwa muganga akakuvura, sibyo? Ni nk'uko mwarimu azana ingwa akaza akakwigisha. Ni nk'uko n'undi uwo wese ni ukuvuga ngo ibyo ujye ubifata nk'uko n'ubundi ari inyigisho ugenewe. Rero ni ukuvuga ngo uyu munsi nonaha nk'izindi magambo twareberaga hamwe ku kamaro k'imibonano mpuzabitsina kandi n'uburyo tuba dukwiye kubikoramo. Umugore rero ufite umugabo nakubwira iki, ndetse nawe umugabo ufite umugore nakubwira iki, ndetse nawe mukobwa ugeze igihe cyo gushaka cyangwa se umusore ugeze igihe cyo gushaka, bikangiriza ubuzima bwawe kuko hari byinshi uri kubikorera bitari byiza. Ishakire ugende ugubwe neza mu rugo rwawe. Imana iguhe umugisha, ndagukunda cyane, bye.